Oh yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize. Ni ibyo twasize bibereyemo, ibibereye mu byabo. Waza ubabwira iki? Waza ubabaza iki? Ni aho ngaho twari twasoreje ubushize. Ubwo ntihashize akanya gatoya, Mr. Lin nyine yamaze kuba yakira, yikomereje mu kazi. Ubwo nuko nguko assistant we yatangiye kuba yamubwira ati: "Wanga Tiyana bamukatiye imyaka 10, imyaka 5 ari muri gereza." Ubwo ngubwo ni musaza nyine wa Wanga n'ubundi nk'ibisanzwe, umwe bakuranye. Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati: "None se ayo makuru isi yesi ni amugezeho byamugendekeye gute?" Undi yahise atangira kuba yavuga ati yaruhutse, cyangwa se nyine ayo makuru ye yakiriye neza n'ubundi. Urumva ko byamugendekeye neza, abantu bari bamujujubije ibyamugendekeye neza. Undi atangira kuba yamubaza ati: "Se none Jiao Jiao we bimeze gute?" Undi atangira kuba yavuga ati: "Nta makuru yiwe twabonye, ibyo ari byo byose ashobore kuba yihishe." Ubwo niko yarebye atangira kuba yavuga ati: "Iki? None se yaba yihishe akaba atarimo araryozwa ibyo yaba yarakoze? Ibino bintu tugomba kuba twagira ikintu tubikoraho, kuko ibi ngibi tumuretse akagumya yidedembya hanze n'ibintu byose yakoze, nta kintu byaba bidufashije. Ahubwo ndagira ngo wenda uteze igihombo Zangahongo kuri kampani yiwe, uteze igihombo, nibwo nawe ari buze kuba yabyishyurira." Undi yatangiye kuba yavuga: "Turimo uravuga ibiki, Mr. Lin we? Ibyo bintu ni ibiki urimo uravuga ko ntarimo ndasobanukirwa?" Ubwo undi yatangiye kuba yamubwira ati: "Ikintu kiri buze kuba cyaba ni ukuri buze kuba wabasenya ubwabo, cyangwa se ugasenya kampani yabo. Ibyo biraza kuba byatuma nta kindi kintu baza kuba bakimarira cyangwa ngo bikorere." Undi nawe yahise abyumva, aravuga ati: "Nta ribi, ndimo ndabyumva, ngomba kuba nabikurikirana nkabikora." Tayari dore ni uko nguko yagiye ngo agiye kuba yateza igihombo kuri nyine zango zawo. Ubwo agiye kuba yamuteza igihombo. Ubwo nguko nuko barimo baramutwereka izanga. Dore ni uko nguko arahatangira kuba yavuga ati: "Riyu, ndakwinginze wigenda, niwe wenyine twari turimo duhanzeho amaso muri kampani yacu. Uramutse ugiye nta kintu na kimwe byatumarira, kuko niwe munyamigabane, niwe muntu wari ufite imigabane myinshi hano. Ugiye urumva kampani yacu yaba igiye mu bihombo." Undi akavuga ati: "Si ibyo ngibyo nibyo bintu birimo biragushishikaza?" Undi agatangira ati: "Yego, kuko kampani yacu urabizi nawe niwe wari ufitemo imigabane myinshi, wigenda." Undi agatangira ati: "Zangaho ngo we niba wari unyizereyemo, ariko ntuze kuba wabirakariramo, ngiye kuba nagenda. Ntuze kuba wabirakariramo niba wari unyizereyemo, ariko ntuze kuba wandakarira, ngiye kuba nakigendera." Ubwo Zanga yatangiye kuba yavuga ati: "None se ibi byose ko ubizi bitewe na ye family?" Undi agatangira ati: "None niba aribo babiteye, njye ndabikoraho iki?" Undi agatangira ati: "Ahubwo nari ni family nayo nari nyibagiwe, nayo niyo ibiteye bino bihombo." Undi rero yatangiye kuba yavuga ati: "Nanjye naje kuba nashora ahangaha nzi ko nzunguka, ariko reka ntware maje kuba nahomba bikeya, si ngombwa ko nahomba ibintu byinshi, ngiye kuba nakigenda." Undi yatangiye ati: "Mr. Liyu, ndakwinginze wigenda, ibintu byose twari dufite tuba tabirangije, reka tubanze turangize ibintu byose twari dufite kuba twarangiza, ndakwinginze wigenda." Ubwo niko umugabo nyine arimo arabyumva. Undi nawe agatangira kuba yamubwira ati: "Reka kugenda, ibintu tuze kuba twabihangana nabyo, ndakwinginze umva ibintu ndimo ndakubwira, iwe wigenda, ongera ugarure imigabane yawe uyishyiremo, ushoremo imari, ibintu biraza kuba byagenda neza, ngenda kwizeje ko biri bugende neza." Undi agatangira ati: "Yewe, ahubwo ndi wowe nakabaye ndimo ndahangana na ye ndetse na Rini family kugira ngo be bampereza amafaranga, ngereka nigenda." Undi agatangira ati: "Riyu, ndakwinginze bireka ibyo ngibyo, nkeneye ubufasha bwawe, ngiye nkeneye ubufasha bwawe, nyumva." Umugabo nawe akamubwira ati: "Wamviriye mu nzira ariko ngiye nkigendera itayari." Ni uko nguko yahise asunika amubwira ati: "Mvira mu nzira." Undi agatangira ati: "Mr. Riyu, yewe Riyu, Riyu." Ni uko nguko yahise yigendera. Undi agatangira ati: "Waretse kugenda, ndakwinginze Riyu, wigenda, Riyu." Ni uko nguko yigendeye, nta mpamvu yo gushora mu bitinjiza. Undi agumya arimo arahamagara ati: "Riyu, Riyu." Ni uko nguko yakije imodoka arigendera. Undi agatangira ati: "Reba urandebera asikigari asikigari we." Yasigaye aho ngaho arimo ari muri zya sikigingizya, arimo arasikigingizya gusa. Ubwo ni uko nguko yasigaye aho ngaho byamucanze. Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze ube wayikora, ujye muri comment tubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora ikuri like." Dore umugabo ni uko nguko yatashye umujinya ari umujinya, ariko umugore ibyo ngibyo ntibiba bimureba, arimo aririra, arimo ariyitaho gake gake. Umugabo ni uko nguko yatashye n'umujinya. Akinaga mu ntebe muri ubwo buryo. Ubwo ni uko nguko Jiao Jiao nawe ari aho. Yararebye neza, aritegereza, atangira kuba yareba ati: "Ese uyu nguyu we yaba yabaye icyo?" Undi nawe afite umujinya, imisego ni ugufata agakubita hasi, buri kimwe akanaga hasi. Umugore nawe arimo arabireba, agatangira ati: "Iki ibi bintu arimo se biramufasha iki, cyangwa biraza kuba byamumarira iki? Ibi ni ibiki yibereyemo?" Umugore disi yaranatwite inda, noneho yatangiye kuba yagaragara. Undi agatangira ati: "Se ko numva urimo urajugunya ibintu byose, unasakuza, byagenze gute?" Ubwo umugabo ni uko nguko nyine, umuntu urakaye nk'uku uramwihorera akikorera buri kimwe, kuko iyo umuvugishije yanakumanika. Dore umugabo ni uko nguko yaje, atangira kuba yamujya hejuru cyangwa yamuhagarara impande, agatangira ati: "Ye Jiawe Jiawe, ngenda akeka ko bino bintu byose wakabaye utarimo uranambaza impamvu ndimo ndabikorera, kuko ndabizi niwe byose nyirabayazana. Iyo utaza mu buzima bwanjye, bino byose simba narahuye nabyo." Ubwo umugore nyumvira nyine, yatangiye kuba yabimucyurira ngo niwe nyirabayazana wa bino bibazo byose arimo aracamo, arimo arahura nabyo, ngo iyo ataza ntabwo yakabaye arimo arabinyuramo. Yatangiye kuba yavuga: "Turimo urabyumva, ibi bibazo byose ndimo ndacamo niwe wabinteye. Rero ndagira ngo mbe nanakubwira, turi n'ikigoryi." Umugabo nyine yatangiye no kuba yatuka umugore we Jiawe Jiawe yazanye akunze. Ubwo Jiawe Jiawe nawe yatangiye kuba yaza yegera, agatangira ati: "Se chéri?" Umugabo ati: "Mbiswa mbiswe gizwa hirya." Agatangira ati: "Se none ko mbona n'imbuto zashize hano mu rugo, ukaba utashye ntazo nzaniye bébé? Iyo uza kuba wanzanira uturabyo, wenda ukanzanira nk'inkeri, inkeri nizo zari kubinkorera. Ese ibyo se none se urabyumva gute turamutse ndimo ndarya utubuto iyi noneho tw'inkeri, ukuntu umwana yazaza ameze?" Umugabo wibereye mu bibazo yatangiye kuba yavuga ati: "Ngo urumva ukeneye nk'inkeri? I koko se urumva ukeneye nk'inkeri?" Ubwo atangira kuba yamubwira ati: "Koko uri kumva inkeri arizo kintu gikenewe ahangaha?" Ubwo nyine umugabo yatangiye kuba yamubwira ati: "Ngiye reka nkubwire, uri kubona wowe ubwo utarimo urasa nk'inkeri?" Urwo ni urushyi yamukubise ngo arimo arasa nk'inkeri ari we nyir'ubwite. Atangira kuba yamubwira ati: "Va ahangaha." Undi agatangira ati: "Zanga aho ngo we, ese urimo urankubitira iki? Ibi ni ukubera icyo urimo urankubita?" Undi agatangira ati: "Va ahangaha wowe, ngiye kuba naguhondagura, wamubeshyiwe, ngiye kuba naguhondagura." Ubwo mama we asanga nuko nguko nawe ari aho, mu kwitegereza neza abona abandi bahanye inkoyoyo, ibarimo bararwana. Tayari undi yaragiye haramuniga, aramuniga, arimo aramuziza kumwaka inkeri. Mama we yaje amubwira ati: "Mwana wanjye, hagarika, uri mu biki?" Undi agatangira ati: "Mama, ndekura, nica umuntu." Mama we nawe agatangira ati: "Ese uri mu biki zanga we? Ni ibiki byagufashe? Ese urimo uragerageza kuba wakora ibiki? Ntabwo uzi ko agutwitiye umwana? Urimo urashaka kuba wagira kuki kandi ubizi ko agutwitiye umwana? Ni ibiki, ni ibiki iko ubizi ko agutwitiye umwana? None se ushaka kuba wababaza umwuzukuru wanjye w'ahazaza? Wowe urashaka kuba wababaza umwuzukuru wacu w'ahazaza?" Ubwo niko yatangiye kuba yabwira Jawo Jawo ati: "We iba ugiye, ugiye wowe, iba ugiye hano byakazi." Ubwo umugabo ni uko nguko arimo arareba, akibaza impamvu atamudishye, agatangira ati: "We niwongera kuba wambwira ngo urashaka inkeri, ndaza kuba nakwereka ibintu ndi bugukorere." Mama we nawe agatangira ati: "Ariko tuzamo." Agatangira ati: "Mama, reba gute umpagaritse. Njye nari kumudiha, nari kumukubita ku buryo nawe abyumva. Gute umpagaritse koko? Urambabaje." Ubwo mama we nawe agatangira ati: "Oya." Undi nawe akagumya avuga ati: "Urambabaje cyane, njye nari ngiye kuba namukubita, ahubwo ndimo ndicuza impamvu njye umwana wanjye atavutse kuri uriya mukobwa ari we Sini. Yakabaye ari umwe wambyariye umwana disi, bino bibazo byose ntabwo yakabaye yarabinteje, kuko famille cyangwa se kampani yacu yayitezaga imbere. Ariko kiriya kigoryi cyo ni icyo kurya gusa, ngo strawberry, ngo inkeri, inkeri, uranyumvira?" Na mama we nawe agatangira kuba yavuga ati: "Oya, ndimo ndakumva, wenda wikitiranya ibintu. Ibi bintu bizakemuka mwana wanjye, ndabizi, wibyitiranya, bino byose bizakemuka." Ubwo niko nyine akiri aho ngaho yatangiye kuba yavuga ati: "Ngenda byizeye ko Yesi nazagaruka." Umusore niko yahise areba mama we, yaravuze ati: "Yesi ninga azagaruka." Umuhungu atangira kuba yavuga ati: "Iki urimo uravuga ngo Yesi nazagaruka gute? Yesi niyagaruka gute, byose ko byarangiye?" Ubwo nyine niko mama we yatangiye kuba yabimubwira ati: "Ndabizi, ndabizi, Yesi nazagaruka, we wigira ikibazo, ibyo byo ni ibintu niyizi, azagaruka." Ubwo mama nyine yatangiye kuba yabwira umusore ngo: "Yesi nazagaruka kandi nzabigufashamo azagaruke, ndabizi neza. None se nta kintu ushaka kuba wambwira? Mbwira." Ntabwo ubyizeye? Gute utarimo urabyizera ko umwana azagaruka? Nukuri azagaruka, agarukane n'umwana. Undi yatangiye kuba yareba, akavuga ati: "Iki ibyo urimo uravuga ni ibiki?" Aho ngaho ninde uhibereye? Yicwani yiceni igawo, nuko nguko ari aho ngaho umusaza w'umukobwa Yesini. Dore nuko nguko ari aho ngaho, barimo baragenda bamugira utuntu tw'utwenda. Ubwo aho ngaho nyine wa mukozi wundi mushuti wa Yesini yatangiye kuba yavuga ati: "Ako kantu karaba karenze, karaba ari akandanje nupima ibipimo bijyanye." Ubwo Rini nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Yewe, nanjye ndashaka ikote nk'irya Gabo, muri buze kuba mwamudodera, nanjye mumpimire, nanjye muze kuba mwarimpereza." Ubwo nyine projet y'uno mukobwa batangiye kuba bayeseye mu ba mbere, bose batangira kuba bavuga ati: "Wow." Undi nawe atangira kuba yavuga ati: "Ariko sindimo ndabyumva neza ukuntu ashaka nk'ibyanjye. Ngewe nanjye ni mushiki wanjye, rata unkorera ibitandukanye n'ibya Rini, ntunkorere ibisa." Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "We wafushye, wagize akantu k'agashyari, urashaka kuba nanjye wakambara ibyanjye." Undi agatangira atari kubyibuka: "Uyu ni umugore wanjye, uyu ni umugore wanjye, agomba kuba yankorera ibyiza ikukurusha. Ni gute yagukorera ibyiza kundusha? Reka reka, uyu nguyu ubyibuke ko ari umugore wanjye." Nyine bazanye ibintu by'imikino, gake gake batangira kuba batebya. Agatangira kuba yamubwira ati: "Wowe uri musaza we, njye ndi umugabo we, rero agomba kuba yankorera ikote rijomba, rikubita cyane, irya danger, riba ribuze kuba ryabica ibose rikabanaga hasi." Ubwo nawe arimo arabyumva gake gake, akabyumva, agatangira ati: "Eee, burya none se kuba ari umugore wawe birakuraho ko ari mushiki wanjye uvuka mu muryango wacu? Reka reka." Undi agatangira ati: "Yewe, none ikirenzeho ngende n'umukiriya wa VIP, urimo urabyumva neza, ni njye ubamamariza." Undi nawe agatangira ati: "Yewe, ibyo ngibyo ni ibikureba, ngewe icya mbere cyo ibyo ntibihagije." Umukobwa yarebye ubugoryi barimo, atangira kuba yavuga ati: "Mwaretse ubwo bwana mwembi, uzi uko mwagira ngo muri abana? Reba ibintu murimo murikora, wagira ngo muri abana neza neza." Ubwo Rini nawe agatangira ati: "We iwe we we, baduhe terise tubanze dukomagurane." Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Gawe yiceni we, ubyibuke neza, njye ndi boss wawe, ubyibuke neza ibyo byose, njye ndi boss wawe." Nyine yatangiye kuba yavuga ngo ni boss we, agatangira ati: "Ngiye kandi mfite n'imigabane myinshi muri sheni, muri yiceni ikampani." Ubwo yiceni ni iy'uyu mutipe igawo yiceni nyine. Undi nawe atangira kuba yabyumva, akavuga ati: "Ariko nawe rwose ndabyumva, noneho uramfite aho ho, uramfashe cyangwa se aho ngaho uramfite." Ubwo wa mukobwa nawe agatangira ati: "Siniwe, noneho ngewe ikindi kintu nakakubwiye, ubakorera ibintu birenze bose, kuko urimo urabibona nta hantu na hamwe wabacikira, buri umwe ugomba kuba wamukorera ibyiza cyane kandi byihariye, ibitandukanye n'iby'undi." Umugabo agatangira kuba yafata umugore, wamubwira ati: "Chérie, irata nyegera, nyegera, ugomba kuba wankorera ibirenze, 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 ugomba kuba wabinkorera itayari." Dore ukuntu barimo baragenda bashondana. Ubwo uri aho ngaho n'indi ni Zanga, mama we yaje gake gake, atangira kuba yamubwira ati: "Mwana wanjye, itegereze aha ngaha, banza urebe, itegereze, itegereze, banza urebe." Ubwo umukecuru niko yatangiye kuba yavuga ati: "Aka ngaka ni ak'umuryango wacu, igaturuka mu bisekuru by'iwacu. Ntufata se cyangwa se ntubizi? Aka ngaka gaturuka mu muryango y'iwacu. Rero hari ikintu nshaka ko kaza kuba kadukorera. Rero nk'umuryango wacu n'agaciro k'umuryango, ndagira ngo mbe nakwereka ibintu bya danger. Ikano gakufi, ikano kantu kari buze kuba kadukorera, karaza kuba katugarurira isi yawo mu muryango, kandi yongere kuba yadukunda, araza kuba yagaruka." Ubwo umusore niko yatangiye kuba yareba, atereka ndebe. Ubwo niko yatangiye kuba yareba nyine ako kakufi barimo baramuzanira, cyangwa se nyine akadari, sinzi ukuntu nabikubwira, ariko nyine nuba atari agakufe ni akadari cyangwa se umuringa. Ubwo niko mama arimo aravuga ati: "Tugomba kuba twatuma ikagarura isi yawe yesi." Ni nyine ubwo ngubwo niwe barimo baravuga wanga. Umusore nawe arimo aratekereza cyane, ari kure cyane, agatangira kuba yavuga ati: "Oya, ntago yagaruka, kino gihe cyararangiye, ntago yagaruka." Mama we nyine akagumya amukomeza, akamubwira ati: "Oya mwana wa, agomba kuba yagaruka, ibyo ngibyo byo ni ibintu niyiziye, araza kuba yagaruka, ibyo byo ndabizi neza neza, ndabizi. Gusa jya wibuka ko mwaniganye, niwe rukundo rwa mbere, niwe muntu mwakundanye bwa mbere. Ni gute atagaruka mwaricaranye, mukigana, mukicarana ku ntebe imwe?" Agomba rero kuba yagaruka. Ibyo ngibyo byo ni ibintu ndimo ndakwizeza, ndimo ndakubwira neza. Jya wibuka ko ari urukundo rwawe rwa mbere. Ni gute nta cyizere wifitiye kandi ibyo bintu byose bimeze neza? Ubwo mama nyine niko yakomeje akomeza umuhungu we, ariko umuhungu nta cyizere afite. Agatangira ati: "Mama, njye ndimo ndabyiyumvamo, ndimo ndabyiyumvamo, ni ukuri sinzi ukuntu nyine yaza kuba yakanga Aline Nana kugira ngo aze kuba yagaruka. Ibyo nicyo kibazo, ntabwo nshobora kuba nahangana na Aline Nana kuko arandenze mu bintu byose, se twahangana?" Uwo ni umusore nyine yatangiye kuba yavuga ko atahangana na Aline uwatsindiye umukobwa, ariko mama we nyine akagumya amwoshya, akamubwira ati: "We wigira ikibazo, mwana wa. None se ubundi gute wabuze ibitekerezo? Ubu mu mutwe wawe nta kindi kintu urimo uratekereza icyatuma uhangana ugatsinda? Wereka nze mbanze nkubwire, ugomba kuba wagenda nk'uko wagiye bwa mbere, ukuntu washiritse ubwoba cyangwa se ubuto ukagenda bwa mbere, umukobwa ukamutsindira, akakwiyumvamo nawe ukamwiyumvamo. Rero nicyo kintu nakakubwiye, umukobwa ugomba kuba wamutsindira." Dore Jiyawu Jiyawu arimo aragenda yumva ukuntu barimo baragivugana. Ubwo mama we nawe akamubwira ati: "We komera, noneho ugende, ibintu byose ubikora cyangwa se ubikore, uriya mukobwa ugomba kuba wamutsindira ukamugarura wa kintu we." Ariko Jiyawu Jiyawu arimo arabyumva, yahise atangira ati: "Oya, reka, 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 ibyo ngibyo ntabwo biri bukunde." Ubwo Jiyawu Jiyawu yarabyumvishije, yaje arimo aravuga ati: "Ntabwo biri bukunde. Ese mwibagiwe ko ntwite? Ndatwite, ntwite inda yawe, naho wowe aho wakambaye iruhande utangiye kuba wapanga ibyo bintu." Ati: "Se ubundi uri umuntu, uri umuntu?" Ubwo niko nyine yatangiye kuba yabimubaza. Undi agatangira ati: "Yewe Jiyawu Jiyawu we, igabanya agasopo, gasopo, ituza, tuza kanyemo." Ubwo umusore nyine atangira kuba yamubwira ati: "Reka mbanze nanakubwire, hano hakenewe kuba haza uwakubanjirije, wowe ukicara hasi ugatuza. Urimo urabyumva neza? We muratandukanye kure cyane, ntabwo wakigereranya na Yesini. Reka reka, kuko Yesini niwe muntu wubaka urugo rugakomera, we ntabwo wakigereranya nawe." Umukobwa atangira kuba yavuga ati: "Nguki? Gute wavuga ibyo bintu?" Agiye kumukubita urushyi, umusore yese afata urushyi rwiwe, aramubwira ati: "Urimo urakora ibiki? Ituza, tuza, uruhamo, uruhamo." Umukobwa nyine nawe atangira kuba yavuga ati: "Ndekura." Umusore ariko yaragiye aramufata, aramufata, atangira kuba yakaraga, akanaga umukobwa hirya, kandi umukobwa tubonye atwite. Umusore nta bintu byinshi ashaka kuba yakumva, reka reka reka. Umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Eee, sawa sawa sawa, ntabwo unyitayeho, ntabwo unyitayeho, n'ibintu byose ndimo ndacamo nta na kimwe witayeho. Ibyo witayeho ndimo ndabibona cyangwa se ndimo ndabisobanukirwa. Ntabwo witaye ku mwana wacu, icyamubaho cyangwa se ukuntu yaza kuba yabaho neza, ahubwo we ni ukugenda ubunga mu bakobwa, nicyo kintu witayeho. Mbwira se, mbwira se, icyo kintu witayeho se?" Umukobwa nyine yatangiye kuba yabaza umuhungu, akamubwira ati: "Nta ribi, nujya kuba wareba Sini, ndaza kuba napfa, nze gupfira impande yawe, ngiye ntabwo ngiye ibyo ngibyo byakunda." Ubwo mama nawe yarahagurutse ati: "Iki? Urimo uravuga ibiki? Ibyo ngibyo urimo uratekereza ni ibiki? Urimo urashaka kuba wavuga ibiki?" Ubwo mama w'umusore nyine niko yaje atangira kuba yabaza umukobwa ati: "Ni ibiki urimo uravuga aho ngaho? Ni ibiki, ni ibiki?" Ubwo bakatwereka ku rundi ruhande abibiriye aho ngaho muri murababona ni Rini ndetse na Yesini. Dore nuko nguko ibintu byose byigendeye neza. Ubwo niko baje batangira kubavuga ati: "Yemwe, tubafitiye inkuru nziza, inkuru itariho ivumbi, imuze muyikurikirane, ibintu byose ibize kuba byagenda neza." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Ngewe na Sini twakoze ubukwe, guturuka noneho ndagira ngo noneho mbabwire ati abantu bose muzakorera imyenda, yaba abaturuka muri Yesini, ibintu byose bigomba kuba byagenda neza, abaturuka muri Yecini ndetse n'abaturuka muri ye groupe, ibintu byose mugomba kuba mwabrandingaho cyangwa mukandikaho ko twebwe inge nawe dufatanye, niyo brand nshyashya tugiye kuba twakora hagati yanjye nawe, tukabyandika ku myenda." Ubwo umukobwa rero yatangiye kuba yavuga ati: "Rero tugomba kuba twabisereburira rino joro, rero muratumiwe, murararitswe, muze kuba mwagera aho biri buze kuba byabera, muratumiwe, muratumiwe." Umukobwa niko nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Muratumiwe, buri umwe agomba kuba yaza tukajya gusangira muri Royal Hotel, nibyo bintu byaba ari byiza. Murararitswe rino joro, muze tujye gusangira ibya nimugoroba muri Royal Hotel." Bose batangiye kuba bavuga ati: "Kabisa kabisa, birarenze, birarenze." Ubwo nyine nuko nguko babatumiye, na mushuti we arimo arabyumva. Umukobwa nyine yatangiye kuba yababwira ati: "Ni muri Royal Hotel biri buze kuba byabera." Mushuti we atangira kuba yavuga ati ko aho hantu hahenze, aho hantu harahenze bya hatari, harahenze cyane. Undi agatangira ati: "Ibyo ngibyo wibyitaho, ikirori cyacu kigomba kuba cyaberayo, kandi ubyibuke ko ye family, twebwe duhungahaye cyangwa se dufite ukuntu dukora muri business ndetse na Rini, utwo ni udufaranga dukeya." Nyine ni mu byo ashatse kuba yabimubwiraho. Ubwo Rini na nawe agatangira kuba yavuga ati: "Ntimubitindeho, mwebwe muze kuba mwakitabira, ituze kuba twajyana, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye." Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Mwebwe nyine ntabwo mugomba kuba mwatumirwa n'abari buze kuba bava muri Yesini cyangwa se Yiceni, ntabwo muri buze kuba mwatumirwa ngo muhabwe invitation. Mwebwe muze mwisanga, ibintu byose ibiraba ari ubutamu, muze kuba mwatwisungaho, siko bimeze se?" Abandi ati: "Kaci kaci kaci, mbega amakuru meza!" Ubu aba ngaba nyine ni mwene wo kujyayo nyine nk'abavumbyi, ibo barishimye, byarabashimishe, batangira kuba bavuga ati: "Mbega byiza!" Yece ni nawe ari aho ngaho ariyicariye. Gawo Yece ni nyine nawe aricaye, nuko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "Eh, mwembi babiri, uzi uko murimo murakora ibintu bya hatari we? Mwembi uko muri babiri murimo murakora ibintu bya hatari. Koko ndabona umushiki wanjye urimo uramufata neza, ndimo ndabibona ko mushiki wanjye urimo uramufata neza, ibintu byose bigomba kuba byakomeza neza cyane." Ubwo ni uko nguko Gawo nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Ngerekane igendere, tayari ugomba kuba wamfatira mushiki wanjye neza cyane." Ubwo ni uko nguko yahise yigendera, tayari ibintu byose birimo biragenda neza cyane. Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like." Dore umusore ni uko nguko yazanye umugore we, atangira kuba yamubwira ati: "Mudamu, none se urimo uriyumva gute? Ko nta kintu urimo uravuga? Basi wagize ikintu na kimwe umbwira, igira akantu na gatoya umbwira, ni ukuri nsubiza ku bintu ndimo ndakubaza." Umukobwa nawe agatangira ati: "None se ngo ngusubize iki? Uragira ngo ngusubize iki? Ni iki kintu ushaka kuba wakumva? Ni icyo ukeneye kuba wakumva? Njye ndumva byose ukuntu bimeze, ariko ibintu byose byakagenze." Undi nawe agatangira ati: "Reba, buri umwe muri company arishimye ko nyine njye nawe turi kumwe. None se we gute utishimye?" Undi agatangira ati: "Ariko nishime gute? Uragira ngo nishime gute? Urabona ntishimye?" Undi agatangira ati: "Ngabinyereke." Batangiye kuba bajya mu mipyinato gake gake ngo amwereke ukuntu yishimye. Undi nawe akamubwira ati: "Reka nze nkwereke ukuntu nishimye." Agatangira ati: "Ntuze kuba warira, utuntu ngiye kuba nagukorera." Niba agiye kumukoresha uduki turi butumarira, ntumbaze ngo ni uduki. Dore ni uko nguko bahise batangira kuba bajya mu byabo gake gake, tayari dore ibintu batangiye kuba bishyira ku rundi rwego. Ni uko nguko ibintu bigenda. Waza ubabwira iki? Waza ubabaza iki? Reka mbe nakubwira ati: "Ibintu bigeze ahantu heza cyane." Tayari dore ntibyatinze, ibyabo ntibitinda, ni uko nguko batangiye kuba baparamana, ibarurirana, ibatangira kuba bagenda bakora utuntu twabo bipoye gake gakeya. Dore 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 icyo bita urukundo ni urunguru, urukundo ni urunguru. Umukobwa yatangiye kuba yajya hejuru y'umusore, umusore nawe aratwarwa, bose baratwarwa. Ubwo niko yatangiye kuba yamureba akavuga ati: "Rero iya ni amasaha y'akazi, reka tugabanye imikino, ntabwo ari akazi, ntabwo ari amasaha y'imikino." Ndagatangira ati: "Imikino yihe wowe? Ibi ngibi ni imikino?" Ubwo ni uko nguko aho hari uwaje, ni mushuti wabo yaje, atangira kuba yavuga ati: "Sini uyu munsi." Mu kwitegereza neza yagiye kubona abandi, undi yaraje avuga ati: "Narinzanye inkoko," ariko abandi bibereye mu byabo. Dore nuko nguko yabaguyeho, abagwa gitumo. Undi atangira kuba yavuga ati: "Wewe we, reka ntaribe mbe mbijyanye hariya, muraza kuba mwabirira hariya, ntabirenze, reka mbe nabijyana." Ubwo niko nyine yabonye ibintu bari bibereyemo rwari rwahanye inkoyoyo. Umusore nyine nawe ni uko nguko yarebye, areba n'ikidomange cye, areba umukunzi we, itayari atangira kuba yamubwira ati: "Nyegera, ariko nyegera, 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 nkwanze nkumare ibicuro." Uwo ni umusore nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Uriya mukozi ikabisa ni umunyabwenge, uriya mukozi ni umunyabwenge." Rero reka mbe nakubwira ati: "Uriya musore igawo iyo aza kuba afite ubwenge nk'ubwuriya, ibintu byakabaye ari byiza." Nyine ngo arimo aravuga ngo Gawo arushwa ubwenge n'uriya mukozi. Undi ariko akomeje kuvuga, ahise amubwira ati: "We, reka reka, wapi wapi." Aya masaha ni ay'akazi, rekera ibyo bintu turimo turakora, aya ni amasaha y'akazi. Ariko umusore agatangira ati: "Iki akazi se kajya karangira? Reka dugerageze, reka tugerageze kuba twakora ibyiza, naho akazi ko ntabwo kajya karangira. Reka nkwereke utuntu twikorera itayari." Dore umusore ngo akazi ntikajya karangira, nuko nguko yaje atangira kuba yamwereka ukuntu akazi nyine katajya karangira, ibyiza ari ibiri imbere. Itayari gake gake, dore ukuntu barimo baragendamo gake gake, pole pole. Umusore ndetse n'umukobwa ibintu byabo barimo barabishyira ku rundi rwego. Waza ubabwira iki? Waza ubabaza iki? Ibintu byose ko babigize imunangi, babigize ibintu byoroshye. Ni uko nguko ibyabo byo ntibitinda. Aho ngaho hari urimo uraza yirukanka, ariko abasekirite batangiye kumamubwira ati: "Ni kuri, murajya hehe? Urinde?" Undi agatangira ati: "Se ubundi uzi uwo ndi we? He, gute utinyuka kuba wampagarika?" Undi agatangira ati: "Ibyo sinshaka kuba nabimenya, icya mbere ni uko utemerewe kuba wagenda." Undi agatangira kuba yavuga ati: "Niko, urimo uratinyuka kuba wavuga gutyo? Njyewe Yesi ni njye ntabwo umuzi, ndi inshuti yiwe ya danger. Uzi uko ushobora kuba wabura akazi kawe nonaha? Ushobora kuba wabura akazi kawe ubyita imikino." Undi agatangira ati: "Iki? Ibyo ngibyo urimo uravuga se, gute nabura akazi kanjye? Njye ni ubwa mbere nkubonye, none ngo utangiye kuba wavuga ngo uri inshuti ya Yesi ni wa hano." Akamubwira ati: "Genda, genda vanga, ntabwo ubyemerewe." Uyu nguyu ni mama wandi wa Zanga. Rero yatangiye kuba yavuga ati: "Wa murinzi we, urimo uragaragara nkaho ushaka kuba wabura akazi kawe, ndeka nigendere." Umugore ariko nyine arimo arashaka kuba yagenda, undi akamubwira ati: "Tegezwayo, ntabwo wemerewe kuba waza aha ngaha. Ubundi urimo uragerageza kuba wakora icyo?" Undi akagumya arwana, agatangira ati: "Wandetse, ndeka ngende, ndeka ngende." Undi agatangira ati: "Subira inyuma, ntabwo wemerewe kuba wakinjira aha ngaha, ntabwo ubyemerewe, ntabwo ubyemerewe." Ubwo nuko nguko yakomeje arimo aramubwira ati: "Nawe ndeka, ndeka." Bararwana, bararwana, umusekirite ndetse na mama wa Zanga batangiye kuba barwana. Undi akamubwira ati: "Gezwayo, igezwayo, igezwayo." Ariko aho ngaho dore hari undi urimo uraca inyuma inyuma, yagiye yipampye aragenda. Umugore yarabibonye ko wa mugore nyine wundi agiye, ahita atangira kuba yacisha bugufi, aca bugufi. Undi musekirite nawe atangira kuba yareba, agatangira ati: "Niko murinzi, yewe musekirite we, ibintu ndimo ndakubwira wowe ni ibya nyabyo? Wanditse nkigendera, waretse ibyo bintu urimo urakora?" Ariko akagumya akibaguza, areba uriya mugore niba agiye, niba baziranye, niba bataziranye, ibyo simbizi, ariko ukuntu yinjiye nyine wasanga ari n'imitwe itayari. Ntibyanatinze, dore mama wa Zanga nawe ni uko nguko yageze aho, baramureka arinjira. Ubwo ni uko nguko yaje atangira kuba yakitegereza, akitegereza ahantu umukobwa yaba ari. Dore Yesi ni nawe ni aho ngaho ari. Umugore akimara kuba yamukubita amaso, yahise atangira kuba yakirukanka, avuga ati: "Yewe we, esi yawe, yewe ziyawe, esi yawo, esi yawo, ziyawo ziyawo." Gukebuka nawe yahise abibona, aritegereza neza. Undi atangira kuba yavuga ati: "Nyuma na nyuma ndakubonye, imukazana wanjye, ndakubonye, ndakubonye." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yaseka, ariko umugore nyine cyangwa se nyine Yesi niyo yatangiye kuba yavuga: "Turimo urakora icyangaha? Hari hashize igihe kinini ntakubona, kandi urabizi neza njyewe nta hantu ngihuriye n'umuryango wa Zanga. Urimo uranshaka iki? Urimo uranshakaho iki? Urimo urambaza icyo?" Ndagatangira ati: "Ariko mwana wanjye, ibanza witegereze, ni ukuri njye ndifuza ko ubukwe bwanyu nyine mutagira ibutaba ikintu cyo kuba mwakibagirwa. Se urimo uribuka ko mwakoze ubukwe, mwari couple y'akataraboneka, mubana imyaka myinshi? None se gute mwahita mubyibagirwa? Ibintu byo kubana, ni ukuri mukomezanye, ibintu byanyu bijye hejuru, bijya imbere cyane. Imyaka 3 yose murimo murabana." Undi agatangira ati: "Rekera, rekera, ageze aho, igabanya, gabanya, njye ibyanjye nawe byararangiye." Ariko aho ngaho hari urimo urikoresha agasuku twabonye yinjira mu ibanga. Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Ngewe ntabwo nshaka kuba nagomeza kuba nabana nawe. Uriya muri umucitinzi cyangwa se ni umuntu wahatari mu gucana inyuma. Rero wapi, wapi, sinakomezanya nawe cyangwa se sinshaka no kuba nabitekerezaho." Ubwo mama w'umusore nawe akagumya arimo aravuga ati: "Hoya, none se gute waba ugiye kuba wagenda? Si yawe, ni ukuri wigenda, ndakwinginze, wigenda, wigenda, ndakwinginze, igumana nawe muze kuba mwabana, kuko ibintu byose nawe aba arimo aragutekereza, ibyo aba arimo arakora byose aba arimo aragutekereza. Ni gute ugiye kuba wamwibagirwa koko? Waretse kuba wabyibagirwa? Imugumane, mugumane, ibintu mubishyire ku rundi rwego, kuko nawe aba agutekereza buri gihe. None se gute wowe ugiye kuba wamwibagirwa kandi wahora gutekereza, umwana wanjye?" Ubwo nyine umukobwa akabyumva, agatangira ati: "Yewe." Ibyo ngibyo wakererewe cyane, ibyo ngibyo wakererewe. Ese urimo uribuka ukuntu mwanshinjije ngo ngiye ngo nabibye agakufi? Urimo urabyibuka neza ngo ukuntu mwanshinjije ngo nabibye agakomo? Ibyo urimo urabyibuka neza? Ubwo umukobwa nyine arimo aribuka bya bindi byo kumushinja ngo yibye agakomo. Undi agatangira ati: "Yewe mukobwa w'umukire, ni ukuri ntabwo wakiba, ntabwo wakiba, wowe uri umukobwa wo mu bakire. Ni gute nagushinze ibyo bintu? Wowe uri umukobwa wo mu bakire, ntabwo wakiba." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Habayemo ikosa, ni ukuri, ryo kugushinza ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko we ntabwo wakiba." Hagati aho ngaho eka gakomo nyine nubwo kagiye eka kabura, ariko ndagira ngo mbe nakumenyesha ko nubwo nyine ibyo ngibyo ntabwo twakabyitayeho, ariko nari mfite ikindi kintu cy'agaciro nifuza kuba naguhereza muri kano kanya. Ubwo niko yarebye atangira kuba yavuga ati: "Hari ikindi kintu cy'agaciro nari nifuza kuba naguhereza." Agatangira ati: "Hano nari mfite akandi gakufi nifuza kuba naguhereza." Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Kano ni ako mu muryango wasanga rero gafite agaciro ka hatari. Rero kuba nakifata nk'akaguhereza ni uko nyine numva ari byo bintu byiza nakagukoreye." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Oya, ibi ngibi ni scam urimo urankorera, ibi ngibi urimo urandiganya cyangwa se nyine urimo urambeshya, nta nubwo ngashaka." Umukobwa nyine yahise avuga ko atarimo arabishaka. Agatangira ati: "Kandi we mpangayikira aunty, ntuzongere no kuba wagaruka ngaho, agenda ujye mu rugo, ntuzongere kuba wagaruka, igire mu rugo, ntuzongere kuba wampangayikira." Umukobwa nicyo kintu yamubwiye. Undi nawe atangira kuba yareba utyo, ariko wa mugore nyine arimo arabireba, agatangira kuba yabireba. Dore yatangiye kuba yaza yirukanka. Umukobwa yaraje, wa mugabo uri nawe yahise amuhagarara hejuru, atangira kuba yavuga ati: "Niko uwatumye umwana wanjye ajya muri gereza, urimo urabyumva neza? Uyu nguyu ninde?" Ni mama we umwe wamureze nyine, ni wahise agaruka, atangira kuba yavuga ati: "Rero ikintu nifuza ni uko wagapfuye." Tayari dore yakuyeyo umushyo, afite icyuma. Uyu ni mama wande? Wa Tiyana. Yaje afite icyuma, atangira kuba yavuga ati: "Ngomba kuba nakwica." Ubwo agiye kumutera icyuma, dore icyuma ngaraswata, dore ngaragitera ndi mama wa Zanga. Niwe yateye icyuma Nyagasani. Tayari dore niwe yateye icyuma mama wa Zanga. Ibamuteye icyuma bose barimo barabireba. Mestarine nawe yahise ahagera, ikwitegereza neza, yaje atangira kuba yavuga ati: "Siniri, yewe sini." Undi nawe agiye kuba yatera icyuma, agiye kugitera umukobwa. Dore ni uko nguko Rini yahise azahita amufata akaboko, atangira kuba yamureba. "Nyagasani undebere." Dore niko yamurebye, aramubwira ati: "Niko ibiti byawe kwa nini? Urimo uravaho ukajya he?" Niko yahise amufata akaboko arakaraga, arangije ahita yegeza hirya. Ndagira ngo ube wandebera, dore yari agiye kuba yatera icyuma. Yesi ni yari agiye kuba yamutera icyuma. "Ndagira ngo ndebere." Ubwo niko yatangiye kuba yamubaza ati: "Umeze neza?" Ubwo atangira kuba yabaza umukobwa tumeze neza, ariko umukobwa nta kumera neza, yahise anagwa hasi cyangwa se yahise anasinzira. Undi atangira kuba yamuhamagara ati: "Sini, yewe sini, yesi ni we, yesi ni." Yahise yisinzirira. Umusore yatangiye kuba yavuga ati: "Muhamagara ambulance nonaha, muhamagara ambulance, muhamagara ambulance." Umukobwa niba biri buze kuba byagenda neza, niba bitari buze kuba byagenda neza, ibyo ngibyo simbizi. Dore ni uko nguko byahiriye he? Tayari ni kwa muganga. Ni uko nguko bahise baza kwa muganga. Umukobwa yaje kwa muganga. Tayari ni uko nguko bahise baza kwa muganga. Umukobwa nyine ntibyatinze, bahise bamuzana kwa muganga. Nawe gukanguka, ikwitegereza neza, dore nta wundi muntu arimo arabona. Yatangiye kuba yareba hirya, ikwitegereza neza, disi yabonye cyarini icyicaye aho ngaho, disi cyanasinziriye, ikiri aho ngaho kimutegereje. Umukobwa yatangiye kuba yamureba, akanamukora, atangira kuba yamureba wese wese, akamwitegereza, ibintu byose biba bimeze neza. Ubwo Rini yari yisinziriye. Ubwo umukobwa niko nyine yatangiye kuba yamureba. Rini nawe atangira kuba yamubaza ati: "Se urabyutse? Urabyutse?" Ubwo se n'iki n'ubundi arimo aramubaza kandi abona abyutse? Umukobwa nyine yatangiye kuba yavuga ati: "None se niki cyatumye nza hano kwa muganga? Ni iki cyatumye nza hano kwa muganga?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Rero wari wafaintinze, rero wari ukeneye kuba waza aha ngaha kuko wari umeze nkaho wagize ubwoba bwa hatari. Nicyo cyatumye rero nakuzanye hano kwa muganga kugira ngo babanze barebe ikibazo waba ufite, niyo mpamvu nari nakuzanye hano kwa muganga." Ubwo nuko nguko umukobwa nyine batangiye kuba bamubwira. Undi agatangira ati: "Ariko ndakeka ko nta kibazo cya danger ufite cyangwa se wahuye nacyo." Umukobwa agatangira ati: "Iki? None se bite? Abandi bo bimeze gute cyangwa se abandi bimeze gute?" Undi atangira kuba yavuga ati: "Mama wa Zanga yagize nyine ikibazo cya hatari, ariko nyine ikibazo yagize bari kwa muganga, nawe baraza kuba bamwitaho, abaganga bagerageje kuba bamwitaho. Naho mama wanyu cyangwa se mama nyine wa Tiana, akaba ariwe mama wabo, nawe ubu ngubu yagejejwe muri gereza, bamufashe bamujyana kwa muganga, nibwo nawe twahise tugufata." Undi agatangira ati: "Cyane rwose, bamufunge. Umugizi wa nabi nk'uwo nguwo aba agomba kuba yafungwa, uranyumvira we?" Umukobwa nyine yatangiye kubyuka afite utugambo. Umusore nawe agatangira ati: "Rekera, rekera aho ngaho, ukongera kuba wafaintinga, ukongera kuba nyine waryama nk'uko byari bimeze. Ibuze ubwoba nari mfite, ntabwo nshaka kongera kuba wantera ubwoba." Umusore bagatangira kuba bamubwira ati: "Oya, nta mpamvu, ntabwo ndi buze kuba nagutera kugira ubwoba nanone." Undi agatangira ati: "Chérie, ni ukuri niwe wanjye, imba nahangayitse iyo warwaye, nanjye mba narwaye. Namaze ijoro ryose ndimo ndakwitegereza mu maso hawe ngo ndebe kuri buze kuba wabyuka, ariko nyine ntiwigeze ubyuka." Ubwo nibwo yahise avuga ati: "Mbonye akanya ko kureba, reka nongere nkurebe." Umukobwa nawe agatangira ati: "Se waje ukanyegera nkakwereka utuntu turi bwikorere tayari." Umukobwa yatangiye kuba yamuhamagara. Umusore nawe aravuga ati: "Yego se, urimo uranshaka? Reka nze tugire ukuntu tubigenza." Umukobwa akibyuka, ndagira ngo ndebere, dore ibintu bahise batangira kuba bajyamo, ya mico mibi nyine. Ubwo niko batangiye kuba bagenda bahana amavitamine gake gake, vitamine batangira kugenda bazipasanya. Umusore nyine nawe n'umukobwa batangira kugenda bapasanya amavitamine. Ndagira ngo ndebere, ngwino urore, ngwino urebe, dore ibyo barimo gake gake, pole pole, babishyize ku rundi rwego, umukobwa ndetse n'umusore. Hano ni kwa muganga, ndagira ngo mubyibuke. Ariko umusore nyine we ntabwo abyibuka, akiri aho ngaho nyine. Dore ni uko nguko hari uwaje. Undi atangira kuba yavuga ati: "Rekera, ntabwo urimo urumva ibirenge by'umuntu urimo uraza aha ngaha? Hano ni kwa muganga, tuba turimo turikeka ibintu byinshi, urareba ahantu wari ugeze." Undi agatangira atari ko wikabya, ni akantu gatoya nari mfunguye, hari ubwo nari mfunguye byose, ntumbaze ngo ni ibiki. Yari agiye gufungura. Uno musore ntabwo yoroshye, ntabwo yoroshye, ntabwo yoroshye. Umukobwa aramubwira ati: "Ngagaruka, igaruka, garuka tubishyire ku rundi rwego." Tayari dore nuko nguko aho hari uwahise ahagera. Ninde? Muganga Sacyanwa. Muganga Sacyanwa yahise ahagera gake gake. Agifungura yabonye abandi bibereye mu byabo. Tayari umusore nyine atangira kwimunyamunya. Hano buri kintu ukora ukabona inzu ibaye ntoya kandi uyihagazemo hasigaye n'undi mwanya. Isacyanwa nubwo yabwogoshe, nawe yise atangira kuba yareba, akavuga ati: "Niko, ndabona ibintu byose ari byiza, ibintu byose ndimo ndabona ari byiza, ariko ndagira ngo hari icyo mugomba kuba mwamenya nonaha, hari icyo mugomba kuba mwamenya bitewe n'ubusuzuma nyine twakoze ku mukobwa." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Byonyine uno mukobwa agomba kuba yafata nk'amezi 3 nta kintu akora, ibintu byose yarabiparitse, yarabishyize ku ruhande, arimo araruhuka, kuko ni umuntu nyine uba ukora ibintu bihambaye akananiza ubwonko bwiwe." Umusore nawe yahise avuga ati: "Ndabyumva." Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Uno mukobwa ntuzatume yongera kuba yagira ikindi kintu akora, ibyo byose amezi 3 ataramutse kuba yashira. Urimo urabyumva neza?" Undi nawe ati: "Ndimo ndabyumva neza muganga, kandi urakoze cyane." Ubwo niko nyine yahise abimubwira, undi nawe ashimira muganga. Umukobwa nyine yari umuntu witangaga mu kazi. Baramubwiye ati: "Wowe ugomba kumara byibuze amezi 3 uri mu rugo, nta kindi kintu ukora, ibintu byose warabiparitse, warabiparitse." Ubwo ni uko nguko n'umusore nawe yahise atangira kuba yamubwira ati: "Wabyumvishije ibyo dogiteri avuze? Akeneye ko ubanza kuba waruhuka, nawe ubwawe ukenewe kuba waruhuka, apana ibyo gukora amasaha menshi, ukora akazi byibura amezi 3 utibanda mu by'akazi." Umukobwa yarabyemeye. Umusore nawe atangira kuba yavuga ati: "Mbega byiza." Ubwo agatangira kuba yavuga ati: "Ni amezi 3, amezi 3 turi kumwe, turi kumwe." Uyu mukobwa nyine yatangiye kuba yabyibaza ati: "Se ubu si umusore uvuye kuba yabisaba muganga we? Amezi 3 ndi mu rugo nta kintu ndimo ndakora, ibyo si yo ni imiti nyabaki?" Umukobwa nyine yahise abikeka ko umusore ashobora kuba yavuganye na muganga ngo abandikire amezi 3. Ubwo ni uko nguko wari uri aho ngaho arimo aritera agaparufe, anabyina, avuga ati: "Mbega, mbega itayarizi yawo izanga." Ni uko nguko ari aho arimo aragenda yikubita akantu k'akanyerezo. Ubwo nuko nguko na Jiao Jiao nawe yicaye aho, undi agatangira ati: "Se ugiye kuba wagenda koko?" Undi ati: "Cyane. None se ni hehe ugiye kuba wajya? Ni hehe ugiye kuba wajya?" Undi agatangira ati: "Ngiye kuba nasura mama wanjye kwa muganga, ngiye gusura mama wanjye kwa muganga." Ubwo nuko nguko umukobwa nyine yahise agira umujinya, ahita ahaguruka yirukanka. Uwo ninde? Jiao Jiao. Niko yahise ahaguruka n'umujinya mwinshi cyane itayari. Dore niko yahagurutse, atangira kuba yareba umusore, akamureba neza, akamwitegereza, agatangira ati: "Zanga aho ngo we wingira ikigoryi, urakeka se ngewe ntabizi? Urakeka ngewe ntabizi?" Ugatangira kuba yamubwira: "Turimo urashaka kuba wakitwaza mama wawe, kandi ugiye kuba wahura na Yesini. Urimo urashaka kuba wakitwaza mama wawe, ugiye guhura na Yesini." Ubwo nyine umukobwa yabizanyemo no gufuha, atangira kuba yamubwira ati: "Mama wawe ndetse na Yesini bombi barwariye mu bitaro bimwe. Ndabizi neza ushaka kuba wajya kureba ex wawe cyangwa uwahoze ari umukunzi wawe, nicyo kintu urimo urashaka, si byo se?" Umukobwa nyine yatangiye kwigira jorokoni, atangira kwigira syori, kwinekesha kumenya utuntu twose. Umusore ariko yatangiye kuba yavuga ati: "Iki ngiye mbanze ngucape." Urwo ni urushyi rwa mbere yamukubise, urushyi itayari yarumunazemo, yamunazemo urushyi rwiza cyane, aritakuma, amunagamwo urushyi, atangira kuba yamubwira ati: "Niko ye Jiao Jiao, ibi birahagije, ntihagire ikindi kintu wongera kuba wavuga. Urimo urabyumva neza? Hatagira ikindi kintu wongera kuba warogotwa urimo uravuga." Undi agatangira ati: "Ibyo simbyitayeho, ugiye kureba umukunzi wawe cyangwa se uwahoze ari umukunzi wawe." Ibatangira kuba bafatana, bararwana, bararwana. Umusore ariko akavuga ati: "Iki cyamvuyeho, urimo urambaza iki? Imva impande, imva impande." Itayari niko yahise amusunika, amusunikira hirya kandi aratwita. Ubwo yatangiye kuba yamubwira: "Tumva nkubwire, wicunge Jiao Jiao we, wicunge, wicunge, bitaza kuba byakugendekera nabi. Ndagira ngo ubyumve neza, utaza kuba watuma undakaza. Ujye umenya ko uri ihabara cyangwa se wowe uri bwinjira. Ubundi wowe kazi hano ufite ni ugukora amasuku yo mu rugo. Umugore wanjye wa nyawe ni Yesini, urimo urabyumva neza?" Ubwo nyine yatangiye kuba yamucyurira, amubwira ngo nihabara, umugore we wa nyawe ni Yesini. Undi agiye kugenda, yahise atangira ati: "Wowe wigenda, nta hantu na hamwe uri bujye. Ibyo byo ndabikubwiye, nta hantu na hamwe uri buze kuba wakerekera. Reka reka, ntabwo bikunda, ntabwo bikunda." Ubwo niko batangiye kuba bagundagurana, undi agatangira ati: "Niko bikeka, ndaza kuba nagenda." Ubwo bakiri aho ngaho hari abahageze itayari, baje barimo baraza bahamagara ati: "Yewe yewe, turakubonye, turakubonye. Niko igihe waduhaye cyo kuba watwishyura cyarageze, ego tutarimo uratwishyura?" Abo ni ba Kibubu baje gushaka amafaranga yabo. Umusore akibibabona yatangiye kuba yaza amubwira ati: "Yewe muvandimwe, njye amafaranga yawe mpereza igihe, ndaza kuba nayabonye mbe nayaguhereza. Mpereza igihe, njye ndaza kuba naguhereza amafaranga yawe, hari ribi?" Umugabo ariko yatangiye kuba yakitegereza inzu yose, akayizenguruka, agatangira ati: "Kino kizu ko mbona ari cyiza, iki kizu ni hatari, nirurangiza. Ahubwo ndabona amafaranga yanjye nutayampa, ikintu nzatwara ari ino nzu, ni ino nzu nzatwara nutampereza amafaranga yawe, kuko nta yandi mahitamo y'ukuntu waza kuba wanyishyura. Ugomba kuba wanyishyurira muri ino nzu, nicyo kintu cyaba cyiza. Siko bimeze se? Ese urimo urabyumva?" Umugabo nyine yifitiye amadeni. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Oya we, ntugire ikibazo, ntugire ikibazo, amafaranga yawe ngomba kuba nayaguhereza, nta shida, nta shida, amafaranga yawe ndaza kuba nayaguhereza." Agiye kugenda, undi ati: "Oya, ntabwo ugomba kuba wagenda, reka reka, mva impande. Ariko wowe wandekuye?" Ubwo niko yahise amunagamwo urushyi, amubwira ati: "Wende kura nigendere." Ubwo niko yahise atangira kuba yamutunga akaboko ati: "Yewe Jiao Jiao we, nakubwiye ngiye kuba nashaka Yesini, niwe ngiye kuba nashaka, urimo urabyumva? Ubu niwe ngiye kuba nareba." Nyine nicyo kintu yahise amubwira, ko agiye kuba yakirebera Yesini. Ubwo ahita amubwira ati: "Wabyumvishije se? Urimo urabyumva neza? Niwe ngiye kuba nareba." Itayari nta n'ibintu by'ibanga, nta byo guca ku ruhande, yatangiye kuba yamubwira ati: "Reka njyewe ntabwo nagumana nawe, urimo urabyumva neza? Ikireka wenda niba uri bumpereze nka miliyoni 20, urazifite ngo uzimpe?" Itayari umugabo nyine yifitiye amadeni, yifitiye amadeni ya hatari. Ubwo niko yirukanse ngo agiye kuba yareba Yesine, niba agiye kumumaza iki, niba agiye kumukoresha iki. Ubwo undi yasigaye aho ngaho, Jiao Jiao atangira kuba yarira, avuza induru, arasakuza, avugira hejuru: "Bitanga iki? Bitanga iki? Nta na kimwe." Ubwo aho ngaho hari abahari gake gake, pole pole itayari. Ubwo nuko nguko aho wari urimo uraza. Nindi Yesini ni uko nguko aba arimo aritambukira. Ibintu byose byarakemutse, ibintu byose byagenze neza, nta kibazo na gitoya afite. Byose abikesha Imana, nta kibazo na gitoya yifitiye. Ubwo arimo aragenda, ageze aho ngaho yabonye hari ibyo bateguye, yatangiye kuba yavuga ati: "Ndabizi neza, Rini Nana niwe muntu uba romantique, agakora utuntu twose. Ndabizi, ibi ngibi niwe wabikoze." Umukobwa niko yaje nyine arimo aravuga ngo Rini Nana bino byose niwe wabikoze, kuko niwe muntu wenyine ujya mu rukundo akaba nk'umusazi. Dore aho ngaho hari urimo uraza, dore urimo uraza n'indi izanga. Yaje atangira kuba yahamagara ati: "Sini." Isini nawe arakebuka, undi nawe aritegereza, bararebana. Umukobwa yararebye, atangira kuba yareba umusore, aritegereza ati: "Iki, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki ndimo ndareba?" Ibyo ari byo byose, dore uwabiteguye n'uyu. Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like." Dore umusore nuko nguko yaje ahamagara ati: "Sini, none se urimo urabyibuka? Ubu nibwo buryo ngiye mbikoramo se, si ubizi? Ntutungurwe, kuko n'ubundi usanzwe unzi ko ibintu byanjye byose aba ari surprise. Ese ibyo se, ibi byose ni njye wabiteguye." Umusore nyine ngo niwe wabiteguye bino byose. Umukobwa yararebye, atangira kuba yavuga ati: "Zanga, igute ibi ngibi urimo urashaka kuba wagira kuki? Gute wateguye bino bintu? Urimo urashaka kuba wagera kuki?" Ubwo Zanga yatangiye kuba yavuga ati: "Siniwe, none se ikibazo kiri hehe? Ikibazo kiri hehe? Nabikoze nk'uko nabikoze ku munsi wa mbere wacu w'urukundo, niyo mpamvu nanjye nashakaga kuba nabikora. None se ntiwari unkumbuye? Itekereza neza, twakoze ubukwe, ibintu byose ndashaka ko byasubira ku murongo, bigasubira neza uko byahoze bimeze. Nicyo kintu ndimo ndifuza, ko ibintu byose byagenda. Siko nawe urimo urabyumva se?" Ubwo cyaje kuba cyagaruka nyine gusaba imbabazi, agatangira ati: "None se?" Ubwo umukobwa nawe niko yakebutse, undi atangira kuba yapfukama, amubwira ati: "Ndizera ko wambabariye." Ubwo niko yapfukamye, ahita atangira kuba yamwereka indabyo, amubwira ati: "Nizere ko wambabariye." Umukobwa nyine yararebye, biramucanga, atangira kuba yahamagara ati: "Basekirite, barinzi, barinzi, nta murinzi uri hano? Nta murinzi uri hano?" Umusore nawe agatangira ati: "Siniwe, ni ukuri ibintu byose bimeze neza. Byemera umpereze imbabazi nonaha, byemera umpereze imbabazi, twongere dusubire mu munyenga w'urukundo." Umukobwa akavuga ati: "Ndekura, ndekura." Undi agatangira ati: "Se waretse nkakuririmbira akaririmbo? Ngewe nindangiza noneho ndahita ngenda. Reka nkuririmbira akaririmbo." Ubwo nuko nguko Rakifaye yatangiye kuba yavuga ati: "Ngambwira se nkakuririmbire ngewe." Ubwo yatangiye kuba yaririmba ati: "Ni mpaka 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 mu rukundo, mpaka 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 mu rukundo." Ampaye nka rero, indirimbo y'abandi ntangiye kuba nayica. Undi nawe yatangiye kuba yayikomeza, avuga ati: "Rero sinzi ingano y'urukundo ngiye ngukunda, ariko urukundo rwo rugomba kuba rwakisanga. Ntabwo nzi ingano y'urwo ngukunda, ariko ngewe icyo nakubwira ni uko ari mpaka mpaka mpaka, ni mpaka mpaka." Umusore nyine yatangiye kuba yagenda aririmba, avuga ati: "Ibyiyumviro byanjye ni ibya nyabyo, ntabwo ari ukugukunda ibyo kuba nakubeshya, kuko urukundo rwanjye ni urwa nyarwo. Njyewe sinitaye ukuntu urumuri rwaba burimo ruragenda, ariko icyo nzi cyo ni uko umutima wanjye uhora utera ku bwawe." Umukobwa ariko yapfutse mu matwi, cyangwa se ku matwi. Undi akagumya amubwira ati: "Sinitaye ko wapfuka amatwi, ariko icyo nshaka kuba nakubwira ni uko message iri buze kuba yakugeraho, cyangwa se ubutumwa buri buze kuba bwakugeraho, bukanagucengera mu matwi aho ngaho hari abahari tayari." N'indi assistant wa Rini ni uko nguko yaje, ahita akimenaho amazi kiri mu bushashwa. Yakimennyeho amazi, dore ni uko nguko bakimennyeho amazi, gitangira kuba cyavuga ati: "Ye." Umukobwa nawe yarabibonye, bose barabibona. Dore ni uko nguko yatangiye kuba yavuga ati: "Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Bigenze gute? Ninde ukoze bino bintu? Uyu ninde? Uyu nindi? Ninde ukoze bino bintu?" Ubwo niko yakebutse, kwitegereza neza, arabona ni Rini ndetse na assistant we bamumennyeho amazi. Nawe yarakebutse, arareba, atangira kuba bamuhamagara ati: "Niko Zanga wongo we, Izanga hongo we." Ubwo niko yarebye, aritegereza umusore, ariko agatangira ati: "Niko, byakabaye byiza ukiri aho ngaho, noneho tutari twakumenaho amazi ashyushye. Urimo urabyumva? Ava aha ngaha tutari twakumenaho amazi ashyushye." Undi akavuga ati: "Wahageze umanuka se, uwumva ari umusore namanuka azi." Tubikemure. Uwumva ari umusore, murakeka ko ngiye mwankanga? Reka reka, njye ntabwo mwankanga. Umusore nahubuke, nahubuke aza ahangaha." Ubwo niko umusore nyine yatangiye kuba yareba no gukanga cyane, agatangira ati: "Rata Sini, ibintu ndimo ndakubwira ni ibya nyabyo. Waje se tukijyanira kandi ntugire ikibazo, ngwino tujyane." Umukobwa nyine atangira kuba yabireba, akabyitegereza, akabireba neza, agatangira kuba yavuga ati, umusore nyine agatangira: "Turabona nagarutse, nawe byemera ugaruke tujyane, wikita kuri bariya bashenzi." Ubwo niko nyine yabonye nta kindi kintu yakora, areba hejuru ahita yigendera. Umukobwa nyine ntago ashaka kuba yagumana n'umuntu wamubabaje, yamufashe arimo aramuca inyuma na Jiao Jiao. Niba mubyibuka uko twagatangiye, umukobwa yarebye hejuru ikwitegereza neza, dore ngo arabona ikidomange cye tayari. Dore uwatashye, batangiye kuba bamuniga ninde? Ni Zanga. Dore ba bagabo bagarutse, batangira kuba bavuga ati: "Niko Zanga hongo we, niko igihe naguhaye kirahagije, igihe twaguhaye ikirahagije, noneho ibintu bigiye kuba byaba ni ibikorwa gusa." Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira: "Turimo urabyibuka byose nakubwiye ati umpereze ino nzu, ahubwo ngiye kuba nakunyuza mu madirishya ucemo, ngiye nkunage hanze, kuko ngiye ntabwo nkunda umuntu ukina nanjye. Ngiye kuba nakunaga hariya mu madirishya usohoke ugenda. Urimo urabyumva neza ibintu ndimo ndakubwira? Ngiye kuba nakunaga mu madirishya, nurangiza ugende wowe upfe, inzu nyisigarane. Urimo urabyumva?" Undi yatangiye ati: "Muvandimwe, hoya, wibikora, wibikora, ni ukuri muvandimwe, wibikora, wibikora. Iyi turi kuri floor ya 24. Ibi ngibi uramutse ubikoze, urumva nagira hasi imeze ute? Ndi kuri niveau nyine ya 24, uramutse unaze hasi ibyagenda gute?" Umugabo nyine yatangiye kuba yabimubwira. Ubwo nuko nguko na Jiao Jiao yafashwe. Umusore nawe yatangiye ati: "Nta ribi, inzu ndayiguhereza, ariko ndeke ndaguhereza inzu, ndagusinyira, ndeka ndagusinyira." Umusore nyine yemeye kuba yatanga inzu ye kugira ngo abone amahoro, kugira ngo amahoro ahinde, yemeye kuba yatanga inzu yiwe. Ndagira ngo ndebere inzu nyine agomba kuba yayitanga. Jiao Jiao aratwite, nta handi hantu afite ho kuba yaba. Ikampani byarahombye, ndetse n'ab'imigabane bose bakuramo, nyine yasigaye nawe ari heru heru n'inzu yari acungiyeho cyangwa se yari asigaranye. Idore inzu nayo barayitwaye, agiye kuba yayibasinyira ayibahereze. Ibi ni ibiki mwa bantu mwe? Dore ukuntu ibibazo bitera biturutse ku kantu gatoya. Ndagira ngo mundebere, idore aho ngaho hari abibereye aho ngaho. N'indi Irini yaje kuba yasura umukobwa mu rugo, yatangiye kuba yabaza ati: "Se yewe papa ndetse na mama, none se mwamubona urukundo rwacu atari akataraboneka cyangwa se atari urwa danger?" Ubwo nicyo kintu nyine yatangiye kuba yabaza kwa sebukwe. Umukobwa nyine agatangira kuba yareba, agatekereza ati: "Si uyu nguyu arimo arabaza ibiki?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Rero Zanga yari yagerageje kuba yaza guteza ibibazo." Undi ariko agatangira ati: "Se Zanga ubundi nta soni aba afite? Nta soni buriya aba afite ry'ukuntu aza guteza ibibazo ahangaha?" Undi agatangira kuba yavuga ati: "Oya, ariko njye nawe, njye n'umukobwa twafatanyije tumwigisha isomo, ndakeka atazongera kuba yakegera Sini guturuka kino gihe, kuko twamwigishije isomo." Undi nawe agatangira ati: "Yego yego, ngaho reka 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 reka, utaza gutuma mama wanjye arwara, ibirekere birekere, uriya musore nyine ibyiwe byarangiye, ntabwo azongera kuba yagaruka." Undi nawe agatangira ati: "Yego rwose, nagiraga ngo papa na mama babimenye ko byarangiye." Ariko umukobwa nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Yababa we, eko ndimo ndumva ukuntu umukobwa, ntumbaze ngo bigenze gute." Yahise avuga ati: "Ndimo ndumva ukuntu." Umusore nawe yaravuze ati: "Bigenze ute?" Umukobwa nyine, ntumbaze, yashatse kuba yaruka. Kuba byumva murabyumva, nubwo tutamenye uko birimo biragenda, ariko kuba byumva murimo murabyumva. Umusore yatangiye kuba yavuga ati: "Sini, ibimeze gute? Ese umeze neza?" Umusore nyine nicyo kintu yatangiye kuba yabaza umukobwa ati: "Oya, ntago meze neza, ntago meze neza." Dore na mama we yatangiye kuba yaza, agatangira ati: Niki kintu waba wariye? Ese basi hari ikintu kibi cyangwa kitari cyiza waba wariye?" Na papa nawe agatangira ati: "Mukobwa wanjye, umeze neza?" Ubwo ni uko nguko umusore nyine yatangiye kuba yavuga ati ameze neza, n'umukobwa nawe ati meze neza, ariko nyine urabyumva. Umusore yatangiye kuba yavuga ati: "Ngwino tugende tujye kwa muganga, tujye kureba ukuntu uhagaze, ukuntu ibintu bihagaze." Umukobwa yahise atangira kuba yamwihekuza, agatangira ati: "Iki ntabwo ndi buze kuba najyayo." Reka reka, byose ni amakosa yawe, ntabwo ndi buze kuba najyana nawe, byose ni amakosa yawe. Undi atangira kuba yabaza ati: "Ngo ni amakosa yanjye igute?" Undi agatangira ati: "Se wibagiwe ibyo wakoze? Wibagiwe ibyo wakoze wa kintu we?" Ubwo umukobwa nyine ukamenya ko ibyo bakoze n'umusore hari icyavuyemo. Umusore nyine yatangiye kuba yabyiyumvisha, atangira kuba yabyumva, akabyumva neza. Ndagira ngo mundebere, dore ukuntu ibintu bimeze. Ibintu ni uko nguko bimeze, tayari tayari, dore ni uko nguko ibintu birimo biragenda. Umusore ibyo yakoze nyine byatanze umusaruro. Ubwo nyine niko umukobwa yahise amubwira: "Reka mbe nakubwira akantu gatoya. Reba neza niba warakoze kuri subscribe, niba utarayikoze ube wayikora." Aho ngaho hari ibyo barimo baranaga hanze. Uwo ninde banaze hanze? Ni Zanga. Ibamunaze hanze, batangira kuba bamubwira ati: "Zanga, aho ngo we urabibona ibyawe byose, ino nzu wayimpaye, ntazongera kuba nakubona ahangaha, cyangwa se ushaka kuba wavuga ko wigeze kuba wayitunga, kuko ino nzu ibaye iyanjye. Urimo urabyumva neza? Urimo urabyumva neza? Ino nzu ibaye iyanjye, iyi mu bubi n'ubwiza, cyangwa se ubyanga ubyemere, ugomba kuba waguma inyuma y'ino nzu ukayigendagira kure, utazongera kuba wagaruka kuko wayimpaye." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yareba umugore, cyangwa bagatangira ati: "Se cyangwa twiyongeze n'uwo mugore?" Undi yatangiye kuba yaseka, akavuga ati: "Muvandimwe, nari mbizi, ariko reka ngushimire kuri ibyo ngibyo nyine wakoze, ngaha reka tugende." Ubwo agatangira kuba yagiye kuba yakurira, agatangira ati: "Hoya, buretseho gatoya, urimo urajya he? Ibyo ndimo ndakubwira ni uyu nguyu, ni umugore nari ndimo ndavuga niyongeza, ntabwo ari wowe. Ni iki kintu se waba unzaniye wowe? Reba, banza wirebe, ni iki kintu waba ugiye kuba wanzanira? Umugore wawe niwe nari ndimo ndashaka kubanza, ndanabihinduye, nta n'uwo nkirimo ndashaka. Icyo nshaka ni uko munavanga mukagenda, mugende mugende, ntabwo ndimo ndabashaka impande y'inzu yanjye." Undi yatangiye kuba yareba gutyo, akavuga ati: "Urimo urashaka kurwana? Urimo urashaka kuba warwana?" Dore ni uko nguko barebanye, tayari tayari. Umugabo ni uko nguko ibintu bikurangiriraho, nawe ukibaza ati: "Ibi ni ibiki?" Umugore yatangiye kuba yareba, akavuga ati: "Niko Zanga, aho ngo we urimo urashaka kuba wansiga? Urimo urashaka kuba wansiga?" Dore ni uko nguko yatangiye kuba yanika umugabo, akamubwira ati: "Gute utekereza kuba wansiga wa kinyendaro we? Gute utekereza kuba wansiga?" Undi akamubwira ati: "Ndekura wa musazi we, ndeka nigendere wa musazi we, ndekura, ndekura wa musazi we." Ubwo niko batangiye kuba barwana, ati: "Ni gute we watinyuka kuba waniga? Uratinyuka kuba waniga mu buhe buryo?" Umwe ati: "Ni ikinyendaro," undi ati: "Ni umusazi," undi ati: "Ni gute watinyuka kuba waniga wa musazi we?" Ubwo amaherezo ni uko nguko baje aho ngaho ku muhanda baricara. Iminsi yo yaragiye irinaga irinaga, baje ku muhanda baricara, umugabo ndetse n'umugore. Dore abantu bagatangira kuba babacati. Yewe mbega, ni uku nguko ibintu byabagendekeye. Reka tugire ukuntu twabahereza. Disi reba n'umugore aranatwite, mbega ibibazo! Dore ni uko nguko abantu batangiye kuba bagenda babanagira ibiceri gake gake, bakabanagira ibiceri bicaye aho ngaho. Umugore nawe akavuga ati: "Reka mfate ibiceri, reka mfate ibiceri umugabo atabintanga." Ubwo niko umugore nyine yaje yirukanka jiyawo jiyawo, no mu bukene aracyakunze amafaranga, amafaranga ye aracyayakunze. Ubwo niko yahise afata ibiceri. Umugabo nawe agatangira ati: "Ese mwebwe murakeka ko turi abasabirizi? Mwebwe murakeka ko twe turi abasabirizi? Reka reka, twe ntabwo turi abasabirizi." Umugore ibiceri yabifashe kare. Undi agatangira ati: "Gute urimo uritwara nk'umusabirizi? Gute urimo uritwara nk'umusabirizi wowe?" Ubwo umugore nyine agatangira kuba yareba ikigabo cy'ikigoryi kirimo kirihagararaho, ibintu byarangiye. Undi agatangira atarigura ikinyendaro: "Ni gute urimo urashaka kuba wakitwara nk'aho ukiri mu buzima busanzwe? Urakeka ko wowe umwana azabaho gute? Uyu mwana ntwite azabaho gute urimo uritwara gutyo ngo ntabwo uri umusabirizi? Udasabirije se urakora iki? Urakora iki wowe? Ahubwo genda utege amaboko, nibinaba ngombwa uvunika akaguru cyangwa akaboko kugira ngo baduhereze amafaranga afatika." Uwo ni umugore. Umugabo nyine yarabitekereje, arabitekereza mugana, atangira kuba yakiyumvira ukuntu umugore we nyine atwite, ariko umugore nyine hari utwo afite yagiye asohokanye. Gake gake aravuga ati: "Reka ndyeho." Umugabo kubyitegereza atangira kuba yaseka, avuga ati: "Mbega icyo kurya cyabonetse, icyo kurya cyabonetse, mbega mbega, ngaha nanjye mpaho, mpaho ndyeho, mpaho ndyeho." Ubwo niko yaje atangira kuba yavuga ati: "Mpereza." Umugore nawe ati: "Ndekura." Batangira kuba barwanira, niba ari biswi, niba ari ibiki. Umugore ati: "Mpereza ibyanjye." Umugabo nawe ati: "Mpereza." Undi ati: "Zanga, mpereza, mpereza ibyanjye." Batangiye kuba barwana. Dore, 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 dore abasangira ubusa ni bya bindi bavuga ngo bitana ibisambo. Umugabo yatangiye kuba yabyimirira, umugore nawe ati: "Mpereza." Umugabo yese afata umugore, arasunika, asunika hirya, anagira hirya. Umugore yakubise inda hasi, yakubise inda hasi. Ndagira ngo ndebere, dore ukuntu ibintu bigenze. Yakubise inda hasi. Nyagasani, ibi ni ibiki bibaye? Umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Yewe, yewe, yewe, jewe, jewe!" Ariko nyine ntabwo abizi ko umugore akubise inda hasi. Undi atangira kuba yavuga ati: "Waretse kuba wakitwara gutyo? Ibyo ni ibiki urimo uritwara? Gute urimo uritwara gutyo?" Umugabo nyine yatangiye kuba yabaza umugore ngo impamvu arimo aritwara gutya, akamubwira ati: "Ngiye ko ntagukozeho, ibyo ni ibiki urimo urashaka kuba wanyereka? Ngiye ko nta kintu ngutwaye, nta n'ikintu ngukozeho. Rekera, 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 rekera kuba wakitwara gutyo, rekera." Ubwo umugore yaguye agaponge, undi agatangira ati: "Niko ye, jiyawu, jiyawu, rekera, rekera, ese uri mu biki? Uri mu biki?" Undi agatangira ati: "Ndeka, ndeka, ndeka, ndeka." Umugabo agatangira ati: "Ese urababaye?" Umugore nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Mama we, ndapfuye, ndapfuye." Ubwo umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Yewe, uzi uko ugiye kuba wabyara? Ugiye kuba wabyara, ngwino tugende tujye kwa muganga." Umugabo nyine yatangiye kuba yagenda abwira Jiyawu: "Jiyawu, byuka, Jiyawu, Jiyawu, byuka, Jiyawu, Jiyawu, byuka, byuka." Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, aka ngaka niko ka nyuma kagiye kuba kasoza ino nkuru." Ubwo nuko nguko barimo baratwereka Mr Lin ndetse na Sini. Dore nuko nguko bahuye na Zanga na Jiyawu Jiyawu. Ubwo kwitegereza neza barabibonye, Zanga nawe yarabibonye. Kwitegereza neza, dore ngo arabona Lini, Irini nawe ari aho ngaho. Umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Sini, ibimeze gute, Sini?" Undi agatangira ati: "Ni ibiki birimo birajya mberera? Ibintu bimeze gute?" Umugabo atangira kuba yakihanagura nyine, dore yarahindanye. Kwitegereza neza, yatangiye kuba yamubwira ati: "Ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe Zanga Hongo, ni njyewe rwose, ni njyewe." Umugore agatangira kuba yavuga ati: "Mbese nuko ibintu byose birangiye? Ibintu byose ni uku nguku birangiye?" Ubwo umugabo nyine byaramucanze, asigaye agenda ku muhanda asabiriza. Undi agatangira ati: "Yewe, ntabwo nakeka ko bino bintu ari wowe ibirimo birabaho, ntabwo nakeka ko bino bintu ari wowe ibirimo birabaho." Ubwo ni umugabo nyine urimo urabivuga, agatangira kuba yareba umugore we, cyangwa se uwahoze ari umugore we, aratwite inda n'inkuru. Yatangiye kuba yareba, akavuga ati: "Iki ibimeze gute?" Dore umugore ni uko nguko, inda ariyo ni inkuru cyane. Yatangiye kuba yavuga ati: "Se koko uratwite?" Irini nawe ari aho ngaho, agatangira ati: "Yego, amezi 5 niyindi ifite, indi ifite amezi 5." Umugabo yarabyumvishije, arabyumva neza. Dore Irini nawe ni uko nguko yarebye, atangira kuba yareba umugore we, akamwitegereza. Umugore nyine we ibyarangiye yabyaye, umugore arabyara. Ibyo bavugaga byose ni utugambo. Umugore arabyara, aratwita, ariko umugabo hari ibyo yatekereje. Ntumbaze ngo ni ibiki atekereje, ntumbaze ngo ni ibiki atekereje. Dore ni uko nguko ibintu bimeze. Atekereje ibiki mu by'ukuri? Ubwo ni uko nguko Jiyawu Jiyawu ari aho ngaho ateruye umwana, ibintu bimeze gutyo. Dore ni uko nguko bimeze. Tayari, tayari. Ubwo hari uwahageze. Ninde uhageze? Ninde? Ni umugabo yaje asanga umugore arimo aravuga ati: "Mbega umwana mwiza, mbega umwana mwiza!" Ariko umugabo byamucanze, ibyamurenze. Reba kubyarira umwana muri buno buzima, nawe ubwawe utabashije kuba wakitunga, ibintu biba bibabaje. Dore ni uko nguko umugabo yahageze, umugore nawe ari kwize, arimo arashaka ukuntu yahoza umwana. Ubwo umugore yatangiye kuba yavuga ati: "Se chéri, waje ugafata ku mwana? Ni agahungu, ngwino urebe, akana kacu ni agahungu." Ubwo niko umugabo nawe yaje, ariko ibintu byaramucanze. Umugore nawe atangira kuba yaseka, agatangira ati: "Bimeze gute?" Undi agatangira ati: "Niko Jiyawu Jiyawu we, ibimeze gute? Uwo mwana koko ni uwanjye?" Umugabo nicyo kintu yaje arimo aribaza ati: "Uwo mwana ni uwanjye?" Undi agatangira ati: "Se urimo uravuga ngo iki, chéri? Ni iki? Umwana ni uwacu, umwana ni uwacu. None se wakekaga ko ari ikinyendaro? Umwana ni uwacu, ni uwacu, ni uwacu." Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati: "None na Yesini nawe ubwiwe aratwite?" Ubwo nicyo kintu nyine yatangiye kuba yabaza, cyangwa se yavuga ati: "Umwana aratwite," cyangwa se Yesini nyine aratwite. Ubwo umugabo nyine nicyo kintu yatangiye kuba yavuga ati: "Reba, reba, reba, reba." Itegereze urebe, itegereze urebe, cyangwa se reba, itegereze urebe. Ubwo mugore ni uko nguko yavuze ati: "Reka ndebe ibi ni ibiki." Ubwo niko yatangiye kuba yareba, akitegereza, akitegereza. Aho ngaho hari ibiri ku rupapuro, ntabwo ndimo ndabisoma, sindimo ndasobanukirwa ngo ni ibiki. Yes, ni niwe wabirebye, atangira kuba yavuga ati: "Isi Kigali we, mbega mbega!" Ubwo ntumbaze ngo ni ibiki abonye. Umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Wabibonye, wabibonye? Uyu mwana ntabwo ari uwanjye, uwo mwana ntabwo ari uwanjye, reka reka reka, ntabwo ari uwanjye." Ubwo umugabo niko nyine yatangiye kuba yavuga ngo umwana ntabwo ari uwe. Umugore agatangira ati: "Wa kinyendaro we, igute utangiye kuba wavuga ngo uno mwana ngo ni ikinyendaro, ngo ntabwo ari uwawe? Igute, gute? None se wakekaga ko ngewe wanyirirwaga hejuru nta kintu na kimwe biri buzatanga? Mbwira, wakekaga ko nta kintu na kimwe bizatanga?" Umugore batangiye kuba bamuniga, umugabo ajya ahaniga umugore. Umugore ariko atangira kuba yaseka ati: "Komerezaho, igira cyane, niga niga niga, koresha imbaraga zose." Umugore nyine atangira kuba yamusembura ati: "Koresha imbaraga zawe zose, unige unige, zanga aho ngo we niga, kuko uri ikigwari ikabisa, uri ikigwari, niga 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 niga." Ubwo niko nyine yamubwiye ati: "Niga wowe, wowe niga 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 niga. None se ubu ngubu koko iyaba sini mukibana nawe wari kuza ukamubwira ngo uwo mwana utwite si uwanjye? Hi ugiye gufata abana bose ubakwirakwiza isi ngo we ngo ntabwo ubizi ko ubyara? I ntabwo ubizi se ko uri umugabo? Ugiye gufata isi uyikwirakwizemo abana. Ikibazo rega ni wowe, ikibazo ni wowe, ikibazo ni wowe, ntukarenganye abantu, ikibazo ni wowe." Dore nuko nguko umugore nyine yamusetse amubwira: "Tugiye gukwirakwiza isi yose abana." Itayari yagiye haramuseka, aramuseka, undi nawe atangira kuba yareba. Dore nuko nguko yarebye akamubwira: "Turi umuhombyi yewe, wowe uri umuhombyi, uri umuhombyi, zanga we, uri umuhombyi, uri umuhombyi." Dore nuko nguko yagiyeho nyine atangira kuba yamubwira: "Turi imburamukoro, uri imburamumaro, uri umuhombyi." Dore nuko nguko yatangiye kuba yaseka. Umugore bagiye baramuniga, baramuniga, baramuniga. Umugabo yaramunize, yanize umugore we, aramuniga, aramuniga. Ariko dore byose ukuntu ibintu birangira, ni uku nguko ibintu byose birangira. Umugabo yatangiye kuba yarira kugeza n'aho arimo arashaka kuba yakica umugore we, agatangira kuba yabaza umugore we ati: "Se uyu mwana ni uwanjye kandi ari uwe?" Umugore rero nawe yaramubwiye ati: "Wowe n'ubundi uri imburamukoro." Atangira kuba yamushotora, amubwira ati: "Niko zanga aho ngo we, none se urimo uratekereza iki? Ugiye kuba wakiruka se? Ugiye kuba wakiruka unsige kuri ikigwari n'ubundi?" Ubwo niko yamubwiye ati: "Wowe uri ikigwari, itekereza neza, kano kanya ubu ngubu uri papa, urabihunga gute se? Ko wabaye papa urabihunga gute?" Ubwo nyine nuko umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Nta kuntu uri buze kuba wabihunga, nta kuntu uri buze kuba wabihunga nubwo wakinnye, ariko bino byose ugomba kuba wakita ku mwana neza, ukamurera, ukamurera, nawe akazavamo umupapa ariko utandukanye nawe. Agomba kuzavamo umupapa utandukanye nawe, utameze nkawe. Urimo urabyumva neza? Ahubwo tegereza neza, ugiye kuzuza isi yose abana, abana ugiye kuba wabuzuza isi, itekereza neza." Ubwo niko nyine undi yatangiye kuba yaseka, agaseka ibintu umugabo nyine arimo aracamo, ibibazo umugabo arimo aracamo. Ariko umugabo yatangiye kuba yatekereza, akavuga ati: "Oya, ntabwo igihe cyari cyagera cyo kuba papa, reka reka, igihe ntabwo cyari cyagera icyo kuba papa." Undi agatangira kuba yavuga ati: "Niko, none se uno mwana ntabwo uri bumwemere? Ntabwo uri bwemere uno mwana?" Umugore nicyo kintu nyine arimo aramubaza, anamushotora. Umugabo nuko nguko yarebye, aritegereza, yitegereza n'umwana, ntumbaze ngo agiye kuba yakora iki. Dore nuko nguko yaje atangira kuba yavuga ati: "Oya, ntibikunda, mperezwa umwana wanjye." Umugabo yese yirukankana umwana, agiye kuba yamujyana he? Undi aramubwira ati: "Ngarurira umwana." Undi ati: "Bye, sinashobora kuba nakujyana, ariko kino cyana cyo ntikiri buze kuba cyabaho, ndakijyanye." Umugabo nyine yahise afata umwana ngaramujyanye. Indebere nawe, dore abagabo b'iki gihe, yafashe umwana ngaramujyanye. Ubwo nyine ukamenya ko umwana nta buzima bwiza agomba kuba yabona. Umugore yasigaye aho ngaho arimo arahamagara ati: "Zangahongo, zangahongo we, zangahongo, zangahongo." Yajyanye umwana, aramwirukankana, aramujyana aho ngaho. Ku rundi ruhande ninde uhibereye? Ninde uhibereye ku rundi ruhande? Ninde? Ni Sini. Dore nuko nguko narini yahageze, atangira kuba yavuga ati: "Chéri." Umugore nawe arakebuka, yitegereza umugabo we. Umugabo atangira kuba yamubaza ati: "Se chéri, Urimo uratekereza iki? Undi nawe ati: "Ndimo ndatekereza ku izina tuzita abana bacu." Ukamenya ko n'abana, cyangwa se badatwita umwana umwe, batwita abana wasanga ari nka barindwi. Umugabo yatangiye kuba yavuga ati: "Biratangaje chérie, ni ukuri birarenze, bino bintu birarenze. Ugiye kuba wampereza impanga, ugiye kumpereza impanga." Ubwo nyine umugore atwita impanga. Yatangiye kuba yavuga ati: "Ndakeka umwe nyine ari umutoya cyangwa se umukuru, undi ni mutoya." Ubwo ni ukuvuga ngo ni abakobwa babiri, umutoya n'umukuru. Ndabizi neza ni agakobwa gatoya n'akandi gakuru. Undi agatangira ati: "Ese urabikeka ute, cyangwa se utekereza ute ko ari abakobwa bose? Gute udakeka ko ari abahungu? Kuki udakeka ko ari abahungu?" Ubwo ni uko nguko nyine yatangiye kuba yabivuga, cyangwa se ugakeka ko umwe ashobora kuba ari umuhungu, undi ari umukobwa. Undi agatangira ati: "Uko baba bameze kose tuzabarira ibyo ngibyo, nta birenze." Undi ati: "Mbega byiza, ni byiza ibyo ngibyo byo urimo uravuga, uko urimo urabivuga ni byiza, ariko ngewe ndumva niyo yaba ari umuhungu nta kibazo, twamurira." Ubwo bano bayishakira abakobwa. Undi agatangira ati: "Ngenda ashaka abakobwa bya hatari bébé, ndishakira abakobwa, ndishakira abakobwa, cyangwa se twongereho n'undi wa gatatu." Unyumvire nyine ikigabo icyatangiye kuba cyavuga ati: "Waretse tukongeraho n'undi uwa gatatu, hari ikintu iki kibazo kiri aha ngaha, reka twongereho uwa gatatu." Niba bari bumushyire hehe, cyangwa se niba bari bumunyuze hehe, ibyo simbizi. Bano nibo bazi ibanga ngo bagiye kuba bakongezaho uwa gatatu. Ntumbaze ukuntu bari buze kuba babikora, ariko ibyo ari byo byose bishoboke kuba binashoboka. Njye ntabwo mbizi ukuntu bari buze kuba babikora ngo bongezeho uwa gatatu. Ubwo nyine ngo umugore azabyaraye abana batatu. Ubwo bano bo ni uku nguku basigaye. Inkuru yacu se nkubwiye ko irangiye sinaba nkubeshye, ariko nshimire buri umwe twayibanyemo ikuva itangiye kugeza irangiye. Aka kari agace ka nyuma igasoza ino nkuru twatangiye ku mugaragaro. Ndabashimiye cyane abo twayibanyemo. Ni uku nguku igenzi. Reka mbe nakubwira ati: reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video wayibonye iramutse yagushimishije, cyangwa se yajyaga inagushimisha. Ntiwibagirwe kuba wakora kuri like. Nari ngiye kubabwira ngo akandi gace ni ku munsi w'ejo. Ibya hehe se ahubwo, ko tugomba kuba twatangira inshyashya nziza cyane tuzabanamo kuva itangiye kugeza irangiye? Ndabakunda cyane, iminsi n'iminsi, ejo muzazinduke dutangira kandi. Ndabakunda cyane, bye bye.